nongeye gusubukura bisobanuro by'igitabo cy'umuvandimwe shekh ibnlqayim jauzia rahimahullah igitabo alwabirusayb min alkalmi tayib turi kuri paje yacyo ya makumyabiri e, Qayyim mu gitabo cye aravuga ati ومحبطات الأعمال ومفسداتها أكثر من أن تحسن إبيان جيزا إبكروا نبيشي كورينزا إيه بيرينز كوا وابي وابي هتورا أبي بارا زَكُوَى ومحبطات الأعمال إبي ibyangiza ibikorwa ibihirimisha ibikorwa akitaru bine anto birenze kuba wabibarura aha ibu no kayimi jowuziya ari jowuziya rahimahurura arashaka ko tuganirira cyangwa se tusesengura ibyangiza ibikorwa n'ubwo ari byinshi tutabasha kubirondora byose aravuga ati warayisashe ane eee warayisashe ane ufi ara amara yandi ikibazo ntabwo kiri mu gukora ibikorwa byiza ihifubiha ibintu nk'ayibije uzira arahimahurah aratubwira ati irya ikibazo ntikiri mu bikorwa ikibazo ntikiri mu gukora ibada zawe ikibazo ntikiri mu gusari ikibazo ntikiri mu gutanga isadaka ikibazo ntikiri mu gusiba ikibazo ntikiri mu kwigisha ikibazo ntikiri mu bikorwa byiza ahubwo ikibazo kirihe ahubwo ikibazo kiri mu kurinda bya bikorwa wakoze walaysa shanu fi lamal winama shanu fi hifi amal mima yusiduhu wa yuhituh ntamu nibyo wasaye nibyo wasenze nibyo watanze isodaka nibyo wigishije ariko se hari ubwo uri kurinda iyo ibada yawe muri ibadate zigiye zitandukanye wakoze hari ubwo uri kurinda ibada yawe ibiyangiza hari ubwo uri gukipinga tukipe iyo ibada y'ani isengesho ryawe hari ubwo urimo uririnda koko aha turashaka kuvuga ko uhanaka amal ntahamari wamu hari ibyangiza ibikorwa abemeramana tugasara ukavunika ukavunika ukora ibikorwa byiza utange isodaka usiba ugira ute ariko warangiza gukora ibyo bikorwa fatusiduha ukabyangiza wasananvurufe ihadari wakiti mayusidura amali wamayuha beko tugiye kureba muri uyu mwanya ibyangiza ibikorwa ibisenyi bikorwa wari wakoze ibintu ukabibona uvuga ati fariya u inda kamo biruturira amari hariya ubwibone kabone niyo ari gato cyane wa inda kwa kabone n'ubwo hariya yaba itaboneshwa ijisho ariko ikaba iri mu mutima wawe niyo yaba ingana na zara akantu utabonesha ijisho wabona ari uku upimishije ibyuma ya mayikorosikope wa indaka muhbito n'irihamari niyo kaba ari gato cyane niyo riya yaba ari gato cyane kwibona niyo byaba ari n'akavungukira mu mutima wawe muhbito n'irihamari ryangiza hari ya yangiza igikorwa isenge igikorwa wa huwabu wabu ni kandi رياء نيوي مبدل شروب ينشد دشورة كورونا وكون العمل وكون العمل غير مقيد باتباع سنة. ايضا موجب الكون باطلا. وانهي ده تنزل كل baratubwira hano ati wa kaunu lamali ghayru muqayadu bitibai sunna no kuba igikorwa ubwacyo kitajyanye no gukurikiza suna zinumwa muhammadin s llahlihi wasalama aida nacyo mujibu hi batila icyo gikorwa ubwacyo uko giteye ni yuzilese ni ifabusa yani kunaka shurutu kaburira amara hari kondisiyo zo kugira ngo igikorwa ukora cyakirwe icya mbere ni uko anyu yakubona ra amarurira igikorwa ugomba kugikora rra kubera a ubwo nkariyamina minarurira kitarimo ubwibone igikorwa ugomba kugikora nkariyaminarira nta marurira

ش كجمع أوجبونه وغير مقيد بالسنة باتباع السنة كتجانينا متابع كذا كذي كي محمد صلى الله عليه وسلم موجب الكونه باطلا أبغاش وش يخبر الباطل نا, نا ممر والمن به على الله تعالى بقلبه مفسد لها nanone igikorwa cyawe wakoze hanyuma ukagenda ukirata ibyo nabyo birangiza wakazareka rimanube isodaka tirwa rimaruwe nanone gukurikiza amagambo isodaka watanze cyangwa se igikorwa cyiza wakoze wariberuwa ihisani igikorwa cyawe cyari cyiza ariko ugikurikije amagambo kuruha musidaturaha ibyo byose musiduraha byangiza cya gikorwa cyawe ibi rero tubisanga tubisangamo nk'uko yaba abasobihana huwatari weka mu gice cya kabiri aya ya magana abiri mirongo itandatu na kane aho abasobanuhuwatari agira badawuzi birarahimishe tuwani ruje imisimirahimilimanirahimu yaha yohanira adina amanura tubiteru soda kati ku wa ra ye mwabemeye allah muramenya ibikorwa byanyu ntimukabisenye mubikurikije amagambo yani wafashije umukene ariko ugiye umutaranga wafashije umutindi ugiye umuvuga ntigenda amufashije twakoreye ibi n'ibi runaka yahi arasura ushwara allah wawe wa arakubwira ati nukora igikorwa ukuboko kwawe kw'iburyo kwakoze icyo gikorwa ukw'imoso ntikuzamenye ibyo indyo yakoze hatha yadurwa ra ifaya inana aha bisobanura ko ibyo ukora ugomba kubihisha ukabigira ibanga twabonye ko abamenyi bemera ko ushobora kugaragaza ibikorwa wakoze iyo ugamije ko abandi babikora ugamije kugira ngo abandi ubahe urugero cyangwa se ubashishikarize gukora ibyo bikorwa wa ira bitari ibyo farila ahisanu andi tofila amara guhisha ibikorwa byawe kubera yuko iyo ufashije umuntu hanyuma ukagenda umutaranga ntabwo ari byiza nyangiza ya sodaka yawe yakoze rero ibuntu ukayimati washanu reyisa fir'amara ikibazo ntabwo kiri mu bikorwa wa inama fiy'ifu ziha mimayusiduha ahubwo ikibazo ni ukumenya ngo ni gute twarinde ibikorwa byacu byiza twakoze twirinda ibyangiza bya bikorwa byacu byiza twakoze urugero nari ntanze hano naho Allah abasobanurira nk'uwatara tubwira ati ya ayuha radina amanu yemwe abemeye Allah” la tubtlu bil bilman wal adha muramenye ntimukangize ibikorwa byanyu mwakoze mugenda mubyishongora nanone mubabaza bari abantu mwagiye mufasha muhaye sadaqa wa aktharu nasi ma indahum khabaru min sayiati alati tuhbitu lhasanat ibn lqayim jawziya rahimahullah arafu venshi ben mubanu wa aktharun nas, most of the people, venshi shi mubanu, ma inda humu khabarun masi they have no information eh, of the evils which destroys their good deeds. eh shi wa aktharun ma inda khabarun, ben shi mubanu ha amakuru.

لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي نمكزامور أمجبيا نمو يسوم يعني جي إجودي نمو محمد يعني هم غسكوري زي إنهم ولا تجهلوا له بالقول كجهل بعضكم البعض نمكزامور أمجبي موكو ميزامور حقاتي يعني أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون كوكو bituma ibikorwa byanyu bisenyuka mutabizi bityo rero benshi mu bantu ntabwo bazi byangiza ibikorwa byabo nta wakoze neza watanze isodaka ari kugenda uvuga uwafashije uwakoreye neza uwagiriye neza bahaza kuruhamimayose amal wayo betoha ibyo byose ni muri bimwe mu bintu byangiza ibikorwa yiza wari wakoze fahaara subhanahu lmuminin min hubuti amalihum amalihm bihari ala sana waa awoninga aburira abemera mana mu byangiza bikorwa byabo igihe babishyize kumugaragaroaanah unin min hubuti bi amalih رسول الله صلى الله عليه وسلم كما يجهر بعضهم البعض ورسول الله سبحانه وتعالى أبو ربي مرمانا كوي كورغو بيا جريكا نبرمكا باش الزماج بيا وهي ومحمد صلى الله عليه وسلم هم كوي كورها وليس هذا بردة ببنها بقو بكورم ونمو إسلام ها بقري الردة ها بقري نمو إسلام بل معصية أهو نتاها يحبط بها العمل yangiza ibikorwa byawe wari wakoze wa hala yashuru biha nyamara nyamaraukora icyo gikorwa cyo kwa kwangiza igikorwa cye kwa atazi ko ari kucyangiza bityo bagaragu witeka ma, indama tatasadak igihe utanga isadaka ikhfi sadaatika isadaka yawe yihishe kubera yuko hadha ahsan min aljahali bih nibyo byiza kurusha uko wagnd uvuga yuko wagiye ukora iki n'iki nki

ابن القيم الجوزية أما زكوفك <مضحك> إلي آية سورة الحجرات ido. آية يكبر أهو الله سبحانه وتعالى يبوجي جبان كزامورا أما جبيا وكو مجبي ومحمد صلى الله عليه وسلم ننوني ابن القيم رفقتي فما ظن بمن قدم على قول الرسول صلى الله عليه وسلم وهدي وطريقه قول غيره hadiyahu aho waparikaho baravuga ati murabona mute uriya noneho urutisha ijambo ry'intumwa y'imana n'inzira y'intumwa y'imana n'umuyoboro w'intumwa y'imana ijambo ry'umwe mu bantu agahitamo inzira y'umuntu runaka agahitamo uburyo bwa runaka akaburutisha uburyo bw'intumwa y'imana yadutojemo akaburutisha inzira y'intumwa muhammad أكبر تشياء إجابة لغنوة محمد صلى الله عليه وسلم أليس هذا قد حبيط عمل وهو لا يشعر ويمونه إبعاد الله لا تقدم بين يدي إله ورسوله مرامين مكجرين مشيرين بيريكورينزا إجابة لغة الله لتنينه محمد صلى الله عليه وسلم bima yadulu ala istiqamati lmumin mubigaragaza bigaragaza umwemeramana ufite istiqama fi qalbihi mu we an yuqadima mahabullahi la jamii mahabih nukumwemera mana ashyira imbere ibyimana kurusha ibye ibindi byose ashyira urukundo rw'imana imbere y'izindi nkundo zose bityo witeka نمك جري تشيني تشين هم إيمانا نمك جري تشيني تشين محمد صلى الله عليه وسلم كوبي يوكو فتقديم القول فتقديم قول قول رسول فتقديم على قول رسول صلى الله عليه وسلم قول غيره مما يحبط الامل وانت لا تشعر لا تشعر ابن بيوس واشرين بري ين, محمد, يا يا ين محمد صلى الله عليه وسلم يا ورما جامو يا وري إنزلة محمد صلى الله عليه وسلم إب يبي عن جزء بي الله نوكون ين محمد صلى الله عليه وسلم إجوبون دبكم هركوا صلى الله عليه وسلم ثلاث من كنا فيه وجد فيهن حلاوة الإيمان ubu bitatu umuntu bizaba biri mu mutima we wazafite uburyohe bwa imana aya kuna ra wa ra sura ahabwa icya mbere ni uko ugomba kuba ukunda imana n'intumwa yayo kuruta ibindi byose icya kabiri ayi yuheb ba na kuba ukunda umuntu kubera Allah nta kindi umukundi usibye Allah. gukunda umuntu kubera allah ibi na byo biri mu bintu bigaragaza umuntu ufite iman wa ayiyakirahaya udafirikufuri kamayakiraho ayiyo ayo ayo kudafafi ntara na none icya gatatu ukaba watinya gusubira mu mpakanye nko kutinya kuba wagwa mu muriro wahazihi ala mato isitikamatera abdiri karibuhu ibi ni ibimenyetso bigaragaza umuntu ufite isitikama umutima ufite isitikama umutima umwemerera umwemera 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 bityo rero bagaragaye ubiteka nanone twabonye yuko ee mpimaya dundi anasitikama tirabdi bigaragaza umuntu ufite sitikama mu mutima we kubaha amategeko ya ugasubahani aho watari harimo kubaha amategeko ya ugasubahani aho watari ehtiramu awa mirilahi wa nawahi kubaha iby'imana yabujije no kubaha ibyo yategetse ukabyubaha ibyo biri mu bintu bigira bigaragaza umuntu ufite sitikama

ubu ni runaka menya ko ijambo ry' inuma muhammadin sallallahu ariy' wasallam ni ijambo ry’umwe muri mwebwe menya ko ijambo rya allasubhanahu wa ta na ijambo ry’umwe muri mwebwe niyo mwakwiteranya n' isi yose yaterana nta kintu cya ijambo rya Allah ndetse n’ijambo ry' inuma muhammadin sallallahu ariy' wasallam bityo bagaragara ko umuntu urutisha ijambo rya Allah, ijambo ry'intumwa n'inzira y'imana n'inzira y'intumwa akabirutisha filozofi z'umuntu runaka prinsipuzi z'umuntu runaka uwo nguwo rashaka ananahuka ntabikora amaruhu nta gushidikanya ko ibikorwa by'uwo muntu biba byamaze kwangirika maze bikangirika atabizi barakubwira ati ''kare allaha utara'' ukavuga ngo filozofa furani umu filozofi runaka yavuze ibi ni ibi ni ibi notibo rayita umwanditsi runaka w'icyamamare yanditse gutya na gutya uko yakandika kose nta wakandika ijambo rikomeye nk'ijambo rya Allah allasubihanahuwatara allasubihanahuwatara yahigiye abangikanye abana babwira ati muzane igisa na korani birabananira muzane na aya icumi birabananira muzanira n'aya imwe birabananira imana nk'iyo ushobora ati nta na rimwe mushobora kuzana igisa na aya niyo mwaterana mwese mugaterana abantu bose bisi n'amagi mugaterana ngo muzane igisa niyikoroani ntaya bimitirihi nta n'umwe ushobora kuzana igisa na koroani eee adasobanuhate aratubwira muri suratilbakara muri aya za mbere za suratilbakara أتوا قراءتي يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من ثمرة رزقا لكم ولا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب ما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس يمني اعبدوا ربكم لمجرد رجع السنوان الذي خلقكم ووارم يه والذين من قبلكم نبأ بانجليج لعلكم تتقون وإن دم الله سبحانه وتعالى وياتم متن الله سبحانه وتعالى الذي جعل لكم الأرض فراشا ووجري إس وأنزل من السماء الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء حنما يشيرك شجرة وأنزل من السماء ماء mu kirere kamanuramo amazi faharajabiho iminastamarate resikari lakomu y'amazi aturutse mu kirere akaba impamvu y'uko ubutaka buzamura ibibatunga iminastamarate imbuto zikazamuka kubera yamvura yaturutse mu kirere ari riziki kuri mwebwe fata jaride ntihiyandada muramenye ntimukabangikanye imana fata jaride ntihiyandada wotumutaramunda nyuma y'uko umaze gusobanukirwa ibyo byose nimukabangikanye allah subhanahu wa ta'ala mugira ikindi mumurutisha nimba mumaze gusobanukirwa allah subhanahu wa ta'ala akomeza avuga ati kuntum fi raybi mimma manazalina ala abdina nimba mushidikanya kubyo twayishuriye umugaragu wa wacu fatbisuratin surati uzquranuaikindi gisa muzane Qur'ani meze muzane isura gisana qurani surati wa sura mul Qur'ani isa nayo eh الله سبحانه وتعالى ما وجدتي وإن كنتم في ريب ما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة مثل ودوا شهداء من دون الله نيفشي شنا بشهداء موري مري, مري بجنسي وعيو ودوا شهداء من دون الله مزني نب نبا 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 شهيدي وعيو الله سبحانه وتعالى إن كنتم صادقين نبجوا مفجع مرابنيا كوري يعني الله سبحانه وتعالى yitumye mvugizi aya no kugira ngo mbabwire ko nta kindi kintu mukwiye kurutisha allah nta kindi kintu mukwiye kurutisha allah subhanahu wa ta'ala nimwakira ibya hishuri n'umwamuhamadi nsha'rallaha wa salam hanyuma mwemere imana muyikunde kurusha ibindi byose mwemere n'umwamuhamadi nsha'rallaha wa salam muyikunde kurutisha ibindi byose imana n'umwaya we mubirutisha ibindi byose allah na rasul mubishyire imbere ibindi byose eh put allah first and his messenger mushire allah imbere mushire allah imbere Murutisha allah ibindi byose igihe cyose allah abimbere yanyu abagende imbere abe umuyozi wanyu arasulu sallama bayovore ha nyuma ni mubigenza gutyo ibikorwa byanyu bizatungana ariko murutisha allah ikindi kintu

النبوي أعدت الكافرين وهكذا الله من هو محمد صلى الله عليه وسلم من هو محمد صلى الله عليه وسلم وقال أبو تيكة عنه القيمة فما ظن بمن قدم على قول الرسول صلى الله عليه وسلم وهديه وطريقه قول غيره وهديه وطريقه murayibona muti wuriye muntu urutisha ijambo ry'intumwa n'inzira y'intumwa n'umuyoboro w'intumwa akawurutisha ijambo ry'undi n'inzira ye n'umuyoboro we arayisaza kareha bitamaruwe uyu muntu ibikorwa bye ntibyangiritse wahura n'ayo ashoro atabizi wa min ntara sawurusa na none ahangaha hari ijambo rye صلى الله <سؤال> عليه وسلم رجل <سؤال> من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله تموت تلقى مفسدات العمل ومحبطاته تلقى بجانجز بكروة نبسين بكروة الرسول صلى الله عليه وسلم مجرد أتي من ترك صلاة العصر نورت الصلاة يا العصر, يا العصر فقد حبط عمله ونقو نوي بكروة أخرجه البخاري في حديث tuyisanga mu gitabo cya bukhari min hadithi buraida r nhu muri hadii zumusangiranyene witwa buraida imana imwishimire aravuga asua yavuze ati mantaraka salata alasri uzareka isaayaai isaa ya al lasi razwi ubaislamu uzareka isaayalasi isaa ikorwa mu mu nsengesho al, al lasi man taraka salata alsri uretse iyi al yaalasri faqad habita amaluhu uwo nguwe ibikorwa bye biba bisenyutse wamin hatha qaulu radiyallahu ta'ala anha nanone tugshingiye hangaha kuri ijambo rya aisha imani mwishimire an abiha avuga yuko ise yamubwiye ijambo nawe يا كوي زيد بن ارقم رضي الله عنه لما باع بالعينه ابويا تروسا العينه ويقول شجاع العينه اي كان سيغرشا كوشي بيتو العينه انه قد حبط انه قد ابطل إيه جهاده مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الا ان يتوب زيد بن ارقم بمعنى Afuan, wa min hadha ul aisha ahangaha tugendeye kuvugo nanone yaisha ya ri a imana mwishimie abikuye kuri se avuga kuri zaid mwene ma ri u b ina uo yakoraga ubucuruzi bwa alina avuga ati ina qad bt ala ihadi ye yarwanye hamwe n'intumwa mhama yarayangie kuberao ubwo bucuruzi bwa alina ila an yatuba kereka niakora tauba akicuza e... wlaisa b... tabayu binaidda Kukurisha... al aina cyangwa se ubucuruzi bwa aina ntabwo bukura muntu muri islam an yakuna anyakuna أهو كونوكو أوكوزووشوزبغا العينا أباكوزي إتشاها فمعرفة ما يفسد الأعمال في حال وقوعها ويبطلها ويحبطها بعد ويحبطها بعد وقوعها من أهم ما ينبغي أن يفتش عليه العبد ويحرص على, على علمه ويحذره ابن القيم الجوزية رحمه الله أرافق أتي kumenya ibyangiza ibikorwa igihe uri gukora icyo gikorwa ukamenya ibyacyangiza wayituriyeho wayifu betuha ukamenya ibyangiza igikorwa ukabyirinda ibyo ngibyo ni ibintu bikwiriye kumwemeramana ni na hamwe mpayambaga yifatisha arehi rabdo umwemeramana akwiye kumenya niba iki byangiza igikorwa akabimenya akabyirinda kugira ngo arinde igikorwa cye cyo kwangirika kandi yari amaze kugikora uzi kuvunika uri gukora ibikorwa byiza ariko ukazasanga abavunikiwe ubusa nk'aho wa muntu uteze ikibido cyangwa se ikijerekani ariko kiva agiteze ku iri avoma biva cyangwa se ari kuba umuntu yajya kuvoma hanyuma amazi arayazamuye umusozi mpinga ageze hejuru ku mpinga yari yikoreye ibyo twita abavomesha ibibindi cyangwa se ibindi bintu bikikubita hasi bikameneka ya mazi akameneka reba umusozi waterewe uwo wamanutse ukawutera ujya kuvoma warangiza ugeze ku mpinga ugasitara ya yawe yose wavomye akameneka cyangwa se wikoreye amagi ya magi yawe wari wikoreye urayajyanye urugendo rurerure ugeze aho ugiye kuyageza mu kuyatura ukayatura nabi akameneka yose urahombye wari ugiye kugurisha amagi uyatwaye uyageje aho ugiye kuyagurisha hanyuma bagiye no kuguha amafaranga bagiye no kwishyura ya magi mu kuyatura ukayatura nabi nubwira yose akameneka reba icyo gihombo uba ugize ni nk'icyo uyu nguyu rero ukora ibikorwa byiza yavunitse abikora yarangiza akabyangiza akoresheje muri bumwe mu buryo twagiye tuvuga bwangiza ibikorwa ugakora ibikorwa byawe ugatanga isuadako igafasha ariko warangiza ukabikurikiza kugenda uvuga byawe niba wakoze ubitangaza ibyo ngibyo byangiza byawe ibikorwa byawe hanyuma twabonye ko gukurikira kurutisha ijambo ry'imana n'ijambo ry'intumwa ibi nabyo biri mu byangiza ibikorwa utabizi twabonye kandi ko nanone ibyangiza ibikorwa ari byinshi harimo Riya harimo kudakurikira intumwa muhammad salamu alayhi wa salam bityo rero ibikorwa bya byo byose ukora jya urebe yuko uri kubikora rira subihanahu batana kubera allah icyaka biroroko bikurikira inzayinwa muhammad

ثم يصير في ذلك ديوان على حسب العلانية وإن تحدث به للسمعة والطلب للجاء والمنزل عند غير الله تعالى أبطله أبطله كما لو فعله لذلك أهناها وتقيه يفقه إلى معروف يسقى عنه إلى نوّب يفقه إن العبد لا يعمل العمل سر لله الله لا يطل عليه أحد إلا الله تعالى ناودمو إلا الله ناو الله سبحانه وتعالى فيتحدث به كاجي كورغوانيزك يعني لا تشوفه إيه أكجيشي لكم جرجالو فينتقل من ديوان السر إلى ديوان العلانية ثم يصير في ذلك ديوان وعلى حساب العلانية gikorwa cyari kiri mu ibanga karubanda kikajya kumugaragaro hanyuma fa intahadaha bihi lisuma igikorwa cyo kimaze kugera ku karubanda cyari mu ibanga baratubwira bati fa intahadaha bihi lisuma iyo cya gikorwa yagishyize ku karubanda kubera suma sum e? kugirango yigaragaze a aabu ljah cyangwa se agisyize kukarubanda kugirango agire position runaka ajira umwanya runaka awal manzi ashaka kugira ngo ahabwe ibyubahiro mu bantu eh hey, ahabwe umwanya mu bantu inda gairila ibyo byose atabikoze kubera Allah subhanahu wa ta'ala abtalahu chaji korwa gihinduka batili Allah ajihindura imfabusa kama la faalahu bidhalika kawa nubwo yabari yagikoze kubera Allah ariko Allah subhanahu wa ta'ala gikorwa Allah akigira imfabusa kubera yuko yagishyizeho ka rubanda bityo bagaragaye iteka nimugore ibikorwa byanyu mu ibanga mwabyereje Allah mujye mwirinda kubishyira ka rubanda mujye mwirinda kubishyira ka rubanda kubera yuko ahari dusanga ko umuntu yashyize ibikorwa by'uka rubanda hari impamvu ebyiri impamvu zigera muri eshatu ariko izo eshatu zose zikubiye mu kintu kimwe asuma wataraburija wari manzira hirindagayirira urashaka ibyubahiro mu bantu ntabwo uri kubishaka ku manan urashaka kuvugwa mu bantu ntabwo uri gushaka icyubahiro kwa allah subhanahu wa cyane ibyo byose iyo ubikoze ibyo byose iyo ubikoze byangiza ibikorwa byawe bityo allatibunukarimatilf aftallahu Allah abigira impfabusa kubera yuko ibikorwa byawe wabishyize ku karubanda kandi wari wabikoze kubera Allah allamwibanga fayin fa inki ra fa idata ba ha ra hariya ro duyi ra ihita wa buri ra ra r hano hari ikibazo kivuga kiti none se tuvuze ko uyu muntu yabikoze arya hanyuma akaza kwicuza hari ubwo ita wabuze igikorwa cye zigaruka kuri we iyi ni masaha ngira ngo tuzarebe ejo izi ni rayisibihanahu wa ta ra uyu munsi turebye byangiza ibikorwa hanyuma tuzareba ese uyu muntu yari yamaze gushyira ibikorwa byo kwa rubanda kubera gushaka ibyubahiro umuntu cyangwa se kuvugwa cyangwa se gushaka umwanya runaka atari ukushakira ku mwana abo akangiza ibikorwa bye aramutse yicujije ibikorwa bye byagaruka isa waba ibikorwa bye zagaruka kuri we iyi masaha tuzayireba ejo bi izi ni rayisi bihana huwatahana aha ni ho